ibyo ari byo byose nyine buriya najya mbona nko kuri YouTube cyangwa iki nanjye ndamuzi nta buryo buri deep cyane tuziranye iyi nyampinga w'igihugu mwana ni nyampinga w'igihugu mbona ari smart ari hejuru iyo kabisa ni umuntu utwika Yes, reka nongere mbasuze cyane kandi mbaye ikaze mu biganiro bitandukanye bya Isimbi TV mbashimira cyane gukomeza kubana natwe buri munsi abari mu Rwanda mu bice bitandukanye by'igihugu no kuvuga umujyi wa Kigali ndetse n'inara n'abari hakurya y'imbibi z'u Rwanda mwese tubahaye ikaze nyuma rero twicaye kuri Sainte Famille ni hoteli nziza ni hoteli ushobora kuba wasohokeramo n'umuryango wawe ahantu ushobora kuba wasohoka gafatira amafunguro atandukanye n'inshuti ndetse n'abavandimwe aka kanya rero tukaba twakiriye umutumirwa wacu uyu munsi ni umusore ukiri mutoya ni umusore w'umunyamuziki ugezweho muri no minsi nkuko rero dusanzwe tubikora reka tubanze duhere mu myambarire ye turebe uko yaje yambaye turahera hasi New Balance Dior Musore amahoro umeze neza na amahoro kabisa dusabe cameraman aheri hasi kugira ngo abantu babone Juno badusuye muri kano kanya uryo yaje yikwije amasokisi ko ngarahenda cyane nibyo nabyo uko nyera mbara amasokisi ya 500 iyo mbonye amasokisi nka yanga yafite marike izwi mba numva ngize amatsiko menshi babihenze iki cyango gihagaze gute somo sanago mba nabaze cyangwa byose babiri muri management no kuvuga mari ko kunda gusa byose bikaze yes ngwe Juno Kizigenza rero turakwakire ku Isimbi TV nishimiye kuhaza bwa mbere uyu munsi kucyo yisemo kwambara ikabutura uyu munsi nari mfite ingendo nyinshi na rero nashaka kumva ndi free Okay. Ariko niyo wambaye ipantaro nyine uba wumva ufunze cyane. Wumva utisanzuye. Ushaka kurelaxa kabisa. Aha. Ni sawa cyane. Uwo mwaka wa 2021 wawutangiye ute by'umwihariko ku bijyanye n'ibikorwa nk'udu yawo ni iyi ubu ngubu. So nawutangiye fresh. Minsi ishize nakoranye indirimbo na papa cyangwa yasohotse mu kwa mbere, kwa kabiri nsohoye yanjye bwite. Urumva ni kimeza danje kabisa. Ni ibikorwa byinshi. Ibikorwa byinshi. Nyuma ya kamera naweze nkuserereza ni hit ufite muri iyi minsi. Ukwezi kukundu kwezi kukundu menye ufite umukecuru. Kera ni iyo jambo bajyaga bakoresha kera muri mu bintu bijyanye nyine na ya myuka urabyumva. Yewe umukecuru mfite aransengera nta bindi. Nanyize ngo uraro urukuna abantu bararaga ku mababa abandi bakarara ku byatsi kugira ngo uhore on top ngendara kuri bibiliya na rozari ariko byashoboka kuko nabonye wambaye n'umusaraba kugutwi genda umukristo wow umukristo kabisa ni keza cyane kabisa nuko ku ruhande wenda kari ku ruhande kamera itari gufata neza ariko bagerageze bakereka abantu kuko karakantu araza gutarasa hagere niba ribuze kuzenguruka ariko turi ku matwi yombi da nibyo Juno andi makuru ndaho kabisa ndumva meze fresh ubuzima busanzwe ntaribi biragenda ndishimye as always urashima imana nawe n'abantu bake njye ntago ari bake ni bose njye ni benshi ibaza abantu bareba ingoma zanjye abagira uruhare mu ikorwa ryazo abagira uruhare mu kumenyekana kwazo urumva njye ni benshi ndashima imana n'abantu benshi okay ari umuntu uvuga ngo kweri situwe na miliyari zirenga zirindwi nkaba nziranye n'abatarenze igihumbi atubwo niba cye byanga bikunze kuko nibo bambere umugisha oya ngenziranye na benshi bakunda kuvuga iyo mvugo ngenziranye na benshi mfashwa na benshi urumva n'abantu bandebera indirimbo n'abamutu message ne bakunda bose baramfasha ndabashima nge ni benshi koko okay so Juno rero ni umusore na reka mbanze mere ku byo mbona inyuma ni umusore rwose usa neza ameze neza ariko turaza kuguhera kutu duto duto umuntu abarebera Chenette inzara iki imiteguro yawe witegura ukurikije iki uburyo ugomba gusaba uburyo abantu bagomba kukubona inyuma njye mbere ya byose ndabanza
nkihaza mu myambarire ndabanza nkiyimpressiona so iyo numva ngiye meze fresh ba numva nabandi bari bunyakire neza so nge namibare myinshi nambara ibintu ariko biranakubera eh ufite umuntu ugwitiramo imyambaro se cyane hitiramo kenshi kiretse kumwe umuntu abone cyangwa hari akavuga ati kare akaboro kakubera etuka kifunga ariko busanzwe ndabyimenyera ariko nago kijya mu isoko guhaha imyenda nka kera utari umustari ushobora kwifata ukagenda hari akimisagara ukinjira agashaka gakweto n'agashati n'agapantaro nisimani si nkenera imyenda nk'abandi bose urumva urwego umuntu aba amaze kugeraho akenshi na kenshi aratuma cyangwa akayabo afite nk'umuntu umwambi kuvuga akantu kaza ati Juno aka kantu karakubera nta muntu uri specific ngira unyambika ngiye aho abantu of course tuba dukorana bya hafi ariko ikintu nkeneye kiri niyo cyaba kiri hehese aho kiri hose nagisangayo okay nago wakwijenda nyuma yo kumaze kuba umustar umaze kumenywa n'abantu benshi niki kintu cyakubangamiye na usanzwe nakunda kuba umuntu uri low key byatari noneho urumva kugira attention y'abantu hari aga pressure nyine ukuntu and kindi abantu bakwiyitirira bari benshi bavugisha ahantu ku mafone ngo ni Juno ya birajena Ndamukunda ariko nari mbizi ntaraza mu gakino ko nyine ariko bizagenda byose wari ubizi ko bizaba gusa muri ino minsi kubera ko n'undi usa nkaho cyane cyane izina rya ryazamutse turi mu bihe bya COVID-19 agapfukamunwa karacyagufasha genda kambara kabisa iyo wakambaye ntabwo wamenya ko ari wowe uhise gusa ntabwo wakuyoberwa ndetse uzi ngo duhuye nakuyoberwa ngo ni uko wambaye agapfukamunwa ntabwo wapfa kubona iyo wambaye layibani bashyizeho n'agapfukamunwa ntabwo umuntu yapfa kukumenya shaka baramenya tu abantu duhura baramenya ngiye yes gwitireka rero twigarukira by'umwihariko ku kazi muri iminsi washyize hanze indirimbo nshya ejo bundi ese zimaze kuba zingaho ubu izanjye zimaze kubenya nanjye bwite zose ni hiti kandi umuhungu we sinzi kabisa enye ufite ariko ufite n'ama featuring menshi hari ingoma ndimo waki waki otsma na kuntutu z'abandi basani nyine benshi sha byaranunguye ngiye nago bwa mbere numva ngo ni nayumvise ari odi indirimbo waki waki wenda no gusubiza inyuma ho gatoya ariko kurapa no kuririmba byose burya n'Imana urazibitseho kurapa ndabikunda ndi umufana w'aba rapa kera nari nzi ko nzaba n'umurapa rero ni ibintu nakomeje kabisa ndabikunda nanabikora anytime niyo mpamvu hariya nabikoze okay wumva uzongera ugakora indirimbo irimo rapu ya nzayikora noneho yanjye ngenye n'ibitero byose ari ibyagenda ukubita n'akarefure byose ewana urumva yuko Imana yagusize amavuta muri rusange by the way reka rero mbere ko dukomeza twinjira no mu kiganiro neza reka mbanze nsabe Juno abanze aturimbire ho gatoya kantu gatoya nibutana biteguye gerageze ariko bahora biteguye hori ready rimbira abantu badukurikiye muri kano kanya cyane cyane ariko turabihuze ni imisitori mo Saint Valentin nubwo iri kurangira mbambona nazubaye umwana yanyihaye ubu mbona nakwamye icyapa bakinaye nibyo ese ni gute umwana kuzubaza ndetse ntabwo barakuzubaza jado cyane ukuri ugira amahirwe nanjye byambayeho uno mwaka bihari ubwa mbere byagenze bite se duhe story byakugendekeye gute kugira ngo uzubaye niyo ngoje ukiwuki nyine kiranzubaza ntabwo twabyumvaga kimwe mise mbyumva mu buryo bubiri ashobora kukuzubaza mu buryo bwo kukurya amafaranga ashobora kuzubaza mu buryo bwo gutesha umutwe kwa mukunze cyane kwa kuni nyine umukobwa umukunda cyane ukamusarira context ushaka kuvuga muri ntabwo nasaze na mwana wandiye umufungo ahubwo yari kwa kundi uko turi quest nyine turi rejecting se solution okay za ka message ntigasubizwe ebana ntigasubizwe cyangwa se kakanasubizwa mu buryo utashakaga ibintu nk'ibyo okay niyo wavuye story y'irandirimbo tu I'll take ari na true story n'ibintu byawe ni true story yawe se cyane sure yanjye
hari umuntu urevuga ati umusore se ukuntu asa izina afite umukobwa wamwanga ameze ati ariko ntago ntago ari ibyawe n'ibyanjye musaza ibyanjye ahubwo se yego none se waramwandikiye naramwandikiye mu propose ibintu runaka njye first of all biza kurangira nsubije ibyo ntashakaga umukecuru abaranze baje birangira inspiration isi izamuka okay cyakoze aba artiste buriya ndabubaha cyane mugira ibitekerezo biri wide akantu kose mugakuraho inspiration ari abantu ba reka ndaza kubihuza yenda n'ibintu nka bibiri ari abantu bavuga yuko ino minsi heze cyane indirimbo z'ibishego utugambo reka no kutwita utugambo kuko n'abantu nufubije cyane amagambo arimwo imwe na rimwe ubusanga nyine aganisha ku busambanyi icyo kintu ukivuga iki ubona biterwa n'iki yewe mba numva biterwa n'ukuntu abantu bazibiletinga kuko nta ndirimbo ndumva ishishikariza abantu gusambana byeruye ni kumwe upasinga message umuntu akabyumva ukundi cyangwa wenda atari na cyo wagamije ariyo mpamvu zimwe na zimwe zitwa ibishego ariko gihe banumva ibintu by'ibishego umuntu niwe udesida ngo iyi ndirimbo ngiye nyigize igishego ariko ntago abahanzi keretse wenda niba nabo babikora babishaka gusa njye ntago ndaririmba indirimbo y'igishego nta nubwo mba numva nzayo na n'amagambo wigize ukoresha mu ndirimbo zawe ku buryo umuntu avuga ati wari ushatse kuvuga iki cyangwa se ukumva abantu barashyiraho izo dute ko waganishaga kuri ibyo bintu ntabwo byigize bibaho byambayeho ariko ibyo bavugaga ntabwo ari byo nari ndi kumenyaga hari n'indirimbo ya kurya akantu ibintu nk'ibyo sinzi ukuntu nabyumvise ariko ndabizi ndagaka ko atari ibyo wari waririmbye ariko impamvu mbivuze ni uko abantu benshi babivuzeho sobanura abantu kuri icyo kintu abakunzi ba Isimbi TV bakimenyeho gatoya iriya ndirimbo yawe kuki yateje polemike kuri ako kantu nyine ako kantu waririmbye urumva buri muntu nk'uko nakubwiye abiriletinga ukwe urumva amaniga yo ku muhanda afite uko yita kurya akantu afite icyo bisobanura abantu basanze hari ibyo bita kurya akantu hari ibyo bibasobanura nanjye hari ibyo mba naririmbye ngiye akantu navugaga mani nyine ni akantu katari specific akantu nk'uko wabwira icyana ati tujye kurya akantu hano muri hoteli ari nk'agakoko mugiye kwisangirira agakoko urumva abantu bakahita bayifata ukundi urumva buri wese nyine njye niba navuze gutyo umugangster afite uko abyumva umutipe wundi nawe uri muze nawe afite uko abyumva kandi abantu baba bafite uburenganzira bwo kujajinga ntago njye nta muntu njya mbirenganyiriza gusa njye nibyo nari namininze abantu baraza kuduha comment by the way ubu ngubu kugeza ubu education level yahagaze ite wize amashuri angana iki ese urakomeza urateganya gukomeza amasomo ubwo nyine turabanza duhere kuri ibyo mbere yuko tuza no kugaruka by'umwihariko kuri proje washyize hanze ejo bundi niyo tubibuze wenda gusorezaho ikiganiro ariko tubanze tukumenye muri ubwo buryo Juno amashuri bimeze bite wize hehe nize ku bigo byinshi muri primaire ndayirangiza secondaire nize kuri bingahe ni byinshi musa byinshi bigeze nko muri bine ubwo byari byagenze bite kwagendaga bimuka cyane nta yindi mpamvu ni kumwe nyine abantu baba batagukoreye cyangwa se wenda kubwa impamvu z'umuryango kumwe abantu bamuvinga bakava ahantu bakajya ahandi ni nk'ibyo ngibyo nta bindi hanyuma secondaire nayirangirije ahantu hitwa mu Gahozo nayirangije 2019 ndateganya kwiga university uyu mwaka turi gutangira uyu turimo keep up thanks wavukiye Kigali navukiye Kigali mu Kagarama Kicukiro Nyakigali okay hanyuma wumva muri kaminuza uzakomeza ibiki wumva ari cyo usiga ntago ndabashoka kabisa ntago ndabashoka gusa muri secondaire nkurikije ibyo nize n'ubundi ntago nzabijya kure ni ibintu business cyangwa se ibintu nk'ibyo kuko nize imibare economy na geography urumva ntago nzabijya ntago uramara kudeside cyo wumvuziga ntago ndadeside nta nubwo ahantu nshaka kwiga ntago ndamenya ibihari Juno avuka mu muryango w'abana bangahe barindwi uri wa kangahe ndi wa kane
hafi abanduta n'abanduta abahungu ni bangahe abakobwa ni bangahe abahungu bane n'abakobwa batatu okay aho ni sawa hanyuma Juno ubu turimo turazamuka kugira ngo abantu bakumenye neza neza Juno akunda kurya iki nje nta biryo biri specific nkunda cyane ahubwo wambaza nk'ibyo nanga nibyo byanyoroheye wangishya ha nanga ibihaza koko nanga ibihaza n'akawunga ibindi ntari bi kawunga ashatse ukuntu kareza abantu muri secondaire baryaga ikibundi muri ze yantu nize muri babandi kawunga bagatekaga bajya muri kantine abantu nize A level ntabwo twakaryaga sure muri bya bigo bifite minerivari Juno apati y'umuziki ubundi ni iki kigususurutsa kindi uretse imiziki ni ibiganiro n'amaniga yanjye tu ukunda kuganira ukunda guciringa mbese mu rusange guciringa n'abantu tuba turi kumwe ako ubuzima bwanjye cyane wa busakoringa mu muziki kuko iyo ntari home ndi kumwe n'abo bantu cyangwa se nibereye home just but this studio ari ikintu kijya kibaho ari ukuntu nkunda no kureba match bya hatari ufani ya football ufana Arsenal na Paris na Barcelona nabuze amahitamo mu bize shot Paris Saint Germain Arsenal pa ikiza nuko bitari atari ari ibihugu bitandukanye ariko ubwo bizahuye mu nkongo bizahuye muri Champions League mbere bavuga ntitsinda nta birenze zose zifana mu Rwanda se mu Rwanda aho nabuze amahitamo burundu mba numva zose zirankoma kabisa uracyifanira amavubi abantu idafite ikipe mu Rwanda ufana ikipe nasionali yes arukuntu kera nako nibisanzwe na nubijya bibaho uziranye n'abantu aba mukanya namwe ukunda guciringa akunda kuganira n'abajama bawe ariko ari gihe background y'umuntu yinduka nk'ubu izina rya rikazamuka ugasanga babajama mwabanaga ni mu kivugana aragwamagara gutya n'iki ugasanga ntumwitaba nago byagize bikubaho kuberako nyine ufite ubuzima winjiyemo utandukanye n'ubwo ari urimo mbere urumva ntago wampamagara ndi muri studio ngo nkwitabe cyangwa turi muri interview nka gutya ibyo ari byo byose iyo ntakwitabye mba mfite iyo impamvu nyine ya danje nka gutya cyangwa se wenda kuba tutabonana n'uko akanya kaba kabaye gake kubera urumva inshingano ziba zariyongereye urumva abo bantu n'ubundi twahuraga mu mavakansi tuvuye ku ishuri cyangwa se tunyura kumwe ku ishuri ariko icyo gihe muri vakansi nabaga ndi kuruhuka rero ubu nta vakansi studio guhura n'abanyamakuru ibintu nk'ibyo ngibyo baba babyumva I think wenda hari abatabyumva ariko ko yemeye ntabwo ariko biba bimeze ariko kubyumva gutyo ntabwo bikonfirma ko ariko bimeze so nta mutima mubi kabisa mpamagaye ndi friend amwitaba cya tukanahura nta bibetse Juno ni ikihe gice cy'umubiri wikundaho ibyo bintu ndaza kubireba fresh ntabwo mbizi wa mbere ukimbajije abantu se bajya bakwandikira muri comment ko ari abakuzi cyangwa se babona ibiganiro byawe bakubwira ikihe gice aravuga arabwiye nigize mbona ngo umuhungu ngaseka ngo neza ngo iki nibyo ubwo turabihungira wowe gice cyawe cy'umuriro ukunda kwitaho cyane nk'iyo ugiye mu bantu ugiye muri studio ugiye mu bikorwa bijyanye na muzika icya mbere nyine ni look muri general meze gute mu mutwe utuzara turasize fresh na kaverine akangwe rumwe mu baritiste bacyano mu Rwanda ariko nko muri US ho narabona agiye mwenda mbona babikora ariko mu Rwanda ntekereza ko nta wundi nzi ukora verine ku nzara abatekereza ko ari iby'abakobwa n'icyo bababwira Imana iyo mwese ninde washyizeho itegeko rivuga ko ari iby'abakobwa ni ibintu nyine ni ibintu bishyize abantu bishyize mu mutwe n'akamenyero tu abantu bazagenda babimenyera tu nkuko wenda ibintu byo gusuka kera byarinseza abantu bakwitaga ipede cyangwa iki n'ibintu by'amaherena rero nibyo ngibyo by'inzara biracyari bishyashya ntabwo abantu barabimenyera bazabimenyera ko ntazabireka se bimaranye igihe kingana iki kuva nasohora amafomula kabisa ngo n'amezi icyenda kuko niyo maze amezi icyenda mu kibuga ariko ni amezi icyenda
kizina rya gusumbye buri yose urebye igihe umaze mu muziki igitoye ariko urumva izina ufite ni rirerire cyane igihe ntago bari cyo kimutaringano ikorwa gikozemo ndetse n'ukana abantu babyakirie wenda ni niwe mugisha nagize tu bimwe mu bintu abantu bakuvuze biri negative byakubangamiye ni ibiki kuko mu muziki ifite izina uravugwa ibyiza ibibi nago ngiye byankozeho byatari kuko nari imbyiteguye nuko mbikubwiye nyine nagize amahirwe yo kubanza guhenga ingauti n'abantu bakora umuziki izo experiences zose barazimpa so nari nzi ifite biri theoretical ku buryo icyari gisigara ukubicamo rero umuntu aravugwa nabi umuntu ngo ariyemera nabavuze ko ndi gay ariko nta ngi nta kintu binkoraho kabisa banumva it's meant to be naribi okay yes Juno hanyuma bimwe mu bintu navuga yuko byakugoye muri muzika kuko byanga bikunze ukora akazi akariko kose ugiramo imbogamizi ibisitaza ibyaba bisitaza kuri wowe muri muzika yawe ni biki mu mezi 9 umaze yewe nta bidasanzwe byambayeho bitari biba kuri buri musani yakizamuka kwa gutinya abantu kutisanzura mu ma interviews nka gutya nta bidasanzwe ni rwa rugendo nyine rugorana kumwe ikintu cyose iyo kigitangira bikuzonga mu bijyanye no gukora ingoma nta kintu cyangwa kuko narabikoraga na mbere ahantu nigaga nasaga nk'ufite amahints yose basic needs gukora indirimbo nta bintu bya danje byangoye ngewe abakobwa ntago babaye benshi ngo bikubangamire ntago byambangamiye ariko ni benshi abakobwa what do you mean babafana se ya abafana cyane cyane ko aba igitsina gore bakunda cyane cyane music ubona ibintu ubona kandi bagakunda no kugira ama reaction gutanga reaction ku bintu runaka cyane cyane muri industry ya music ya mbese ntabagize bakwaproachinga inbox of course baba banyandikira ariko nge comments nyinshi ziba ari uko appreciating ingoma zanjye cyane cyane naho urambangamira nge man mbangamira naho uragusaba ko mwahurira ahantu mumenyane cyangwa gusaba urukundo oya nta biri deep bityo birazamo okay happy aracyari kare muri urugendo ni bandi bantu bagutije amaboko cyangwa se bagufashije cyane kugira ngo ufite izina tuzungubu ni bandi ushimira aka kanya ni Bruce ni team y'igitangaza music ni n'abafana banjye bankurikiranira ibikorwa babanya appreciating abankunda ni media baramfasha cyane koze indirimbo zanjye barazikina namwe murantumira tukaganira ari abo binye expose aho so ni chain y'abantu benshi kabisa ndabashimira byatari ndagira ngo umbabarire ngo usubize inyuma gatoya ugitangira gukora indirimbo ya mbere nekereza ko atari ntago ugiye kuduha gatoya ukuntu byaje ukuntu watangiye n'ukuntu winjiye mu gitangaza n'ukuntu uhuye na Bruce mbese iyo shusho y'icyo gihe ukuntu ninjiye mu gitangaza ahantu nigagana nararirimbaga mu kigo nyine biraho muri high school muri high school bimwe byacu twese hanyuma hakoraga umuntu ukora uba muri team ya Bruce Melody so uwo muntu rero yakunze talent yanjye maybe then aranganiriza mbaza vision yanjye whatever then ubwo yabibwiye Bruce byanga bikunda Bruce tuza guhura twahuye 2019 irangira nibwo bwa mbere nahuye na Bruce no utarashyira indirimbo nimwe aho nayo ntarakora indirimbo nimwe icyo gihe hanyuma twumvikana ubufatanye turabidiringa fresh ntangira n'ama studio sessions then ndumva amafomera naratangiye kuyikora nko mu kwa kabiri kwa 2020 then igihe yasaga nk'igiye gutoboka nibwo hahise haza COVID-19 tujya muri lockdown tujya muri lockdown bisa nkaho bitinzemo gake indirimbo iza gusohoka nyine mu kwa gatanu ni ukuvuga mwahuye na ndirimbo wigize ujya muri studio ngo ukore nimwe oya nari ku ishuri se sinakubwiye ko habaga nari nzi ko byabaga ariko okay nari nzi ko byabaga byo kuririmba ku ishuri guperforminga school badu providingaga ibintu byose kabisa ibicurangisho byose byabaga bihari
baranatwigishaga some basic skills then bari bari nafite studio kuba ikorera indirimbo kuba ikorera cyangwa se gucuranga nge ntago nize gukora indirimbo na nagerageje kwiga gitari nubwo ntabimenye cyane ariko hari studio twajyaga dukora utugoma nyine tukahatwika mu kigo bya danje bari amukora n'udu spectacle twagiraga show buri wa gatanu bano nyine twakora utuzigo twinshi ahubwo babaguzi ko nyine kuwa gatanu ugomba gutwika stage nyine ukemeza abagenzi bawe haraka industry karyoshye kabisa kandi na n'ubu biracyaneso zimwe mu ndirimbo wakoreyeyo twe tutamenye ukibitse arizo ugifite mba nzifite no muri phone yanjye hari tuba kuri YouTube twagiye kuko twumvaga nyine umuntu yanabikora no hanze ariko byari inzozi nyine gukora umuziki ukiga ni danje ngeze amatsiko kumva indirimbo wakoze mbere ya mpaforume ndanjye ari tubicara ndi buzisangeho sana gomba nzamazina ya ma YouTube channel gusa ziba ziri yo kare nayo yibuka se ngo yibuka ngo nize kuyisacinga cyangwa se abadukurikiye muri kano kanya baze kureba Juno ataraza mu gitangazo ko yari yirimbaga oya byihorere ubigize banga ubwo nyine uzayigwa hazayumve okay nasi na ryimwe muzo yibuka okay ngo nzo sosora zibuka abwo mbwira izina ryaye imwe muri izo nago ngicuranga mu live hano ndaza kuyumva mvuye tuvuye kuri kamera ari yitwa no gutyo ese ubundi Juno Kizigenza n'iyo wakoreshaga na mbere abantu mwiganye bakuzi kuri izina ni Junior cyane ko ni izina ryanjye ni naho Juno ryaturutse iryo bazi n'iryo nitwaga ku ishuri okay ubwo urumva impande zose namaze kuzimenya namaze kumenya uko witwaga n'indirimbo imwe nayimenye uko yitwaga so ubwo urumva ndagufite so twihuse rero hanyuma mu gitangaza umaze kuhagera umaze gukora indirimbo zigera muri enye na featuring twabigarutseho mu gihe cyashize ubu ngubu timu yanyu imeze ite muri bangahe muri gukorera muri iyo studio nako muri iyo label ni njyewe na Kenny na Bruce ni batatu okay yeah. So reka tugaruke kuri ino ndirimbo yawe nshyashya ino ndirimbo yawe nshyashya video yayo ni nziza imeze neza uri kubona abantu bayakiriye gute hanze ama comments z'abanyamakuru twahuye wende uyu munsi no mu minsi ishize ni fresh kabisa ndanyuzwe I'll say ni fresh kabisa bayakiriye neza ndabona ikunze views ziragenda kubona nyine du challenges abantu bakora bayakiriye fresh kabisa wakomeje uvuga ngo ni indirimbo igende no kuri true story reka tuyinjiremo muri content yayo ubutumwa ashaka gutanga ubundi muri rusange ni ubuwe ni umukobwa n'umuhungu waba ari mu rukundo ariko bisa nk'aho umukobwa we atabirimo bya hatari arara n'umba mubwira ati kwa nkunda kose ntago nzapfa kugenda utampujije amarira ibintu n'ibyo ngibyo so n'umwana uba wanzubaje nyine mbona ntazi bye nuko nguko kabisa okay ubutumwa muri rusange washaka guha audience abafana bawe n'ubuhe nicyo nashaka kubaza cyane nshaka guhumuriza abantu batari mu rukundo bazubajwe ko nyine nta kundi kwiyakira ukazubana nibyo okay so Juno Junior abantu benshi bati useka nka NAOMIE kandi usa nka NAOMIE nawe umuhundi muraziranye ntago tuziranye ibyo ari byo byose nyine buriya najya mbona nko kuri YouTube cyangwa iki nanjye ndamuzi nta buryo buri deep cyane tuziranye ntabwo muziranye muri rusange mu bundi buryo ni ukumubona nawe kuri social media ni ibyo ngibyo nta byatanze aho murahurira oya ntabwo turahura mese wo kubona museka kimwe yirebye iyo usubiye inyuma ukareba amavideo y'ibiganiro ukora ukareba nawe ubona ibyo bavuga ruko umuntu yakubwiye ngo usa na runaka ntabwo bikunda koroha kubibona ariko ibyo byose ibintu bivuzwe n'abantu icumi bangahe baba babibonye buriya nibyo ubwo narimo mbaza ni wowe ubibona ute ku giti cyawe ese NAOMIE ubundi umufata ute nyampinga w'igihugu mwana ni nyampinga w'igihugu
ndabona ari smart ari hejuri yo kabisa n'umuntu twika ngo museka kimwe rero ubwo nizere ko ongera ukaza gusubiza inyuma neza ukarakunda seka bitumenya ko seka nka Juno ndaza kubireba okay Juno muziki mishyashya uzongera gushyira hanze tuyitegereze ryari niki wasaba abantu mu buryo bwo gushyigikira ino ndirimbo yawe iri hanze urifuza ko yagira ku ruhe rwego muri rusange imiziki mishyashya ntago naba precise aka kanya ngo mvuge ngo nzasohora indirimbo iki gihe kuko umuntu asohora indirimbo kuko abona ari cyo gihe cya nyacyo bitewe n'iyashize n'iy'ubushize ukuntu bimeze so igihe nzabona bikwiye nzayisohora hanyuma fana bahanjye ndabasaba kuyireba byatari bayisharing bagenzi babo abantu komeze kunteza imbere muri ubwo buryo following ku yandi ma social platforms ya nibyo ngibyo kandi ndabashimira cyane urwego bigezeho ndishimye kabisa and uranyuzwe ikizere rwose ko uranyuzwe ntago ndanyurwa mba numva kunyurwa biri negative cyane ndishimye ariko sinyuzwe ariko mu bitangaza mufite umuco mwiza wo gukora cyane ibyo bintu umenye mwicara mukabijyaho inama uvuga ati tugomba kwataka kabisa turi inspiring narumva niba Bruce ari umukozi ejo tugahura kanyumvise imizigo nkitata koze mu byumweru nka kimwe cyangwa bibiri nge nta numwe mba numva nanaraburije urumva urimo nawe umutenguha kuko nawe aba expecting ko ugomba gukora cyane ya turakora kabisa abantu murakora kabisa melody ni iki kintu wamwigiyeho n'umuntu wakugira icyizere n'umuntu mumaze umwaka hafa umwaka mukorana urumva yanga bikunze mu buryo bw'akazi muhura kenshi niki wamwigiyeho namwigiyeho gukora cyane nicyo kintu cya mbere ni umukozi nyine aranye inspiring nkuko nakubwira nanye influencing kuko iyo mbonye nanjye ntari gukora fresh muri icyo gihe I draw courage from him banumva ni umuhanga ni umuntu uri talented kandi utekereza neza so I think ko ntayobye gufatira urugero rwiza kuri we twitegure indirimbo uri kumwe na melody ryari ntago mbizi gusa ntago muri kubipanga iyo mipango ibihari ariko umbajije ryari ntago namenya ngo ni ikihe gihe ari mu minsi ishize ariyo mwa iri ya ndirimbo ikinyafu nigize kumva Limas cyangwa bivugwa gutyo ko nawe wagombaga kuba uyirimo wagomba gushyiramo verse cyangwa se ibitero byawe byarangiye bite ntago nagiye kuri codinga ntago nari nyirimo wari waranditse se oya ntago okay proposes bya twagombaga kwikora wa batatu ariko muri icyo gihe nari mfite ibikorwa byinshi mfite nightmare nibwo nari yari gisohoka yari maze nk'icyumweru cyangwa bibiri mfite proposal na ko mfite project na papa cyangwa urumva niyo ngiza nari kuba overloaded byatari so tudezida ko ntazayijyamo tugana ku musozo reka kwanza mbanze ngushimire naguha courage ku bikorwa byawe mu gihe gitari kinini nawe mukanya arimo nkusterereza ngo izina rimaze gusumba bitena n'igihe umaze muri muzike ariko rero ubwo wenda mbere yuko nawe usoza nta kintu umva wabwira abafana ba cyangwa se abakunzi bawe ari byinshi wavuze ariko cyihariye wenda tutari twavuze cyihariye ni uko icyizere batuma nigirira cyangwa se bampaye nta bintu bya disappointments kabisa nzakora uko nshoboye imbaraga buramba namariyemo kabisa bitegura ibikorwa byiza byinshi kabisa courage ndazifite barazintera everyday turi kumwe kabisa ndasoreza kuraka ugize kuvuga ngo nta mukobwa mukundana muri ino minsi uri single umukobwa Juno yakunda cyangwa se wajya mu rukundo na Juno yaba ameze ate nkunda abantu batansumba uburebure ese uburebure bwawe ni kangahe metero imwe na kangahe mperuka kwipimisha kera musa ntabwo ndishoboka kabisa mperuka kwipimisha mfite nk'imwe na 70 na kangahe kandi narahasumbye uzi kuri muremure ubu narahasumbye wagize muri imwe na 80 se ndaza kubira mu kanya kuko izanye ndazizi ubu ndaza kureba niba unsumba by the way ngatubwire yaba yujuje iki yaba ameze ate yafitiye imyitwarire
na bintu byinshi ngenderaho tu twaje gusanga abakobwa benshi bagukunda reka tu banamenye nyine imyitwarire y'umukobwa uzakunda na bintu byinshi ngenderaho icyo nzi cyo nuko umuntu nsumba bitankorera nicyo cyonyine nzi apfa kuba atagusumba uko yabasa kose uko yabayitwara kose oya muri ibindi nabimenya mpuye n'uwo muntu nkamenya ibyo afite bimbangamira nkamubwira ati uzajya ubipfusha okay yese ka tugushimire cyane ndetse tunashimire n'abantu badukurikiye kuva ku isegonda ya mbere kugeza kuri uyu munota tubabwira yuko muri abagaciro gakomeye cyane hanyuma rero nawe tukwifuriza imigisha n'iterambere muri rusange nibyo biruta ibindi no kunguka byinshi n'ubundi bumenyi no kwagura ibikorwa bikava kuri mu Rwanda bikagira no hanze ebana bafana banje mujye munsengera gusa ibindi tuzabikora ibindi byo gukora cyane babindekere y'ibyanjye nuko kabisa ndabashimiye namwe kuntumira it was a great conversation kabisa ni fresh kabisa sawe byiza kuri mwese